Unajua ya kwamba sisi kama M23 kila wakati wanafanya mikutano ajili ya kutafuta amani, hiyo kitu vizuri sana. Ndekansubize ibibazo byawe Lakini utaona byiza mikutano urabizi ko twe yote nka M23 buri hawezi gihe iyo kualika bakoze sisi inama bashaka uko M23. amahoro aboneka Sasa namna ibyo ni gani byiza utatatua cyane shida ya ariko watu inama ambao zose kabisa ntabwo tuko batumira na M23 shida na ni government gute ya Congo, wakemura ikibazo wanaita dufitanye government na ya Congo, guverinoma ya lakini Congo hawaita ukayihamagaza M23. mu gihe Sisi rais M23 yetu nini? utayihamagaje Bertrand twe Bisimwa. umuyobozi Ese wacu ni uliona Bertrand Bertrand Bisimwa alikuwa na hiyo Bisimwa mkutano? ese La, wabonye Bertrand hakukuwa hapo. Bisimwa muri iyi Lakini nama sinasema. i Bujumbura mu Burundi mu gihe cyose ubonye turi Maneno ya kurwana iyi kuhusu ntambara kabisa ni asasa uko hari maneno amasezerano ya twagiranye ceasefire na leta tunaita aho kugira ngo CRVV. bubahirize ibyo Sisi twavuganye M23 ahubwo bahisemo hatukwita kuturwanya tukagenda mapambano. natwe turabakurikira Lakini tubaka imbunda kama ikibazo ni unaona guverinoma ya Kongo si twe tunapigana amasasi guverinoma matu nishaka yote gukemura ikibazo tangu cy'igihugu tulianzaka ireba shida gani M23 gusa ilikuwa huko kandi muri Kongo Milimani hari imitwe irenga tuka ijana hapo na mirongo kabisa inani n'itatu kandi imyaka iyi sita mitwe yica abaturage Lakini muri za government ya Kongo Ituri yatuita urugero cyasa nka tulifanya Kodeko miezi reba mu 14 bwiza barica tulizikubaliana maneno abaturage mengi ya birazwi masambara ni maimai nyatura Olie ni baitumize ikibazo maneno tulikubaliana twene ama dushaka tukafanya nini intambara twasinye matukio guhagarika katena nyuma intambara kuva wanaanza tariki ya kushambulia mbere z'ukwezi kwa kane ajili ya ibihumbi bibiri na kujilinda makumyabiri na kabiri sisi ariko tulibafata buri munsi sehemu muravuga ngo yote dushyire na intwaro hasi tuwanyanganya silaha tuzihembe fasi tuzihe yote FDLR iri bari hiyo kutwica ni shida ya nini maimai shida inatokana irazifite na government ya Kongo nyatura nuko kuki government bo ya Kongo batazishyira anaitwa hasi na français ikiruta volonté byose politique ni ukuganira manake n'ubuyobozi bwa Kongo abapendi ikibazo kabisa kutatua kigakemuka shida kuva mu mwaka w'1994 ubwo ingabo zawo zari za Habyarimana Juvenal wari perezida w'u Rwanda zatsindwaga urugamba bari bahanganyemo n'ingabo zawo zari za APR zishamikiye ku muryango wa RPF inkotanyi zerekeje mu gihugu cya uzari Zaire ubu ni Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nyuma yo gutsindwa kw'izi ngabo n'interahamwe zari zisize zikoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 zageze muri Zaire zitangira kwica no kunyaga imitungo y'abatutsi bari batuye muri teritwari ya Masisi, Rucuro, Karehe, Walikale n'ahandi. Ari nabwo abatutsi nyuma yo kumeneshwa bahungiye mu bihugu bituranyi biri mu Rwanda, Uganda, Burundi n'ahandi. Mu 1996 bamwe mu bavukijwe uburenganzira bwabo bo mu bwoko bw'abatutsi bari kumwe n'abanyekongo bari barambiwe ubutegetsi bwa Mobutu bafashe intwaro bajya kurwanya ubu butegetsi bibumbiye mu cyahoze kitwa AFDL, The Alliance of Democratic Forces for Liberation of Congo. Mu mwaka w'1997 baje gutsinda intambara bafata umurwa mukuru wa Congo Kinshasa. Nyuma yaho mu mwaka w'1998 abaye kutumvikana hagati y'uwari warahawe inshingano zo kuyobora igihugu cyaje kwitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Laurent Désiré Kabila. Biba ngombwa ko ab'intambara ya kabiri abarwanyi barwanaga intambara bari bibumbiye mu kitwaga RCD, l'Assemblement Congolaise pour la Démocratie. Mu mwaka w'1999 akanama k'umuryango w'abibumbye kafashe umwanzuro w'uko muri Congo Kinshasa hoherezwa ingabo zishinzwe kugarura amahoro zoherezwa mu mwaka w'2000. Kuva icyo gihe abanyekongo benshi babonaga izi ingabo nk'izaje kubarokora intambara za hato na hato. Gusa ibintu byakomeje kuba bibi kuko havutse imitwe myinshi y'inyeshyamba zahanganaga n'abasirikari ba leta, ari nako abaturage bahunga bakava mu byabo. Kuva mu mwaka w'2000 kugeza mu mwaka w'2023 nta mahoro arangwa muri iki gihugu, dore ko gifite imitwe yitwara gisirikari irenga 180. Iyi myaka 23 yose niyitera abaturage kurakarira ingabo za MONUSCO bafata nk'aho zitagira icyo zibamarira, ahubwo bagahora mu buhunzi n'umutekano muke. Imyigaragambyo yo kwamagana izi ngabo ahanini yatangiye mu mwaka w'2022 ihereye mu mujyi wa Goma no mu nkengero zawo. Batwitse imodoka za MONUSCO, yewe hari n'abasirikari ba MONUSCO bagiye bayikomerekeramo, abaturage barapfa. Abaturage ngo bashaka ko izi ngabo zisubira mu bihugu byabo kuko ntacyo zibamariye. Ibi byose bikomoka ku ntambara yongeye kwaduka hagati y'umutwe wa 2023 na FRDC, igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Uretse MONUSCO, nyuma haje kuza n'ingabo za Afurika y'Iburasirazuba, aho Congo yari imaze kwinjira muri uyu muryango, nazo zije kugarura amahoro muri iki gihugu.
abaturage bazisaba kurasa abarwanyi ba M23 gusize ingabo zagaragarije leta ya Kongo n'abaturage ko zaje zije kujya hagati y'ingabo za leta na M23 ndetse no kujya mu birindiro byari byarafashwe n'ingabo za M23 bataje kurwana. Ibyababaje abaturage n'abayobozi ba Kongo ari nayo ntandaro y'imyigaragambyo imaze iminsi mu mujyi wa Goma ikaba yaraguyemo abaturage barenze umwe. Abaturage b'Abanyekongo bakomeje kugaragaza ko bazakomeza kwigaragambya kugeza igihe ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC zizafata inshingano zo kurwanya abarwanyi ba M23. Nge ni Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Uwimana Niziya ni umuturage utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu mudugudu wa Kadogo, avuga ko abangamiwe no kuba mudugudu uzwi ku mazina ya Juste Manene akomeza kumuzengereza nyuma yuko agize ikibazo cyo kubatandukanye n'umugabo, kuri ubu bakaba ari gutotezwa n'uyu mudugudu. Uyu mubyeyi avuga ko amaze imyaka 10 muri uyu mudugudu wa Kadogo umugabo amutaye, akavuga ko ntacyo byari bimutwaye. Impungenge akomeje kugira ari uko uyu mudugudu Juste akomeje kugenda amugendaho akomeza kumusaba ko yava muri uyu mudugudu wa Kadogo akajya gushaka handi ajya kuba. Ibyo uyu mubyeyi yibaza impamvu akurwa muri uyu mudugudu bikamuyobera, icyifuzo kiwe asaba ubuyobozi ko bwakomeza kuba bwamukurikirana ndetse bukamucungira umutekano, dore ko nta mutekano afite kubera ko mudugudu akomeje kumutoteza anamwirukankaho amubwira ko akwiye kuva muri uyu mudugudu ngo ntacyo ari kumaramo. Ikibazo mfite nuko umugabo yantaye akantera mu mudugudu akadobogo imyaka 10 kabishize, nkaba narahahiraga abana banjye ngenyine, na noneho agashaka kuvuga ngo ni dukore divorce ngo kandi ko tuyikore koronora yine, kandi ibyo bintu ntago nzi ko bibaho. Ubwo ngubwo rero nanjye nasaba uburenganzira kugira ngo uwo mugabo azaze tuzahana ubutane kuri mu rukiko angenere ibyanjye agenere n'iby'abana nareze imyaka 10. None ubu ngubu umuyobozi w'umudugudu yaraje aravuga ngo uri umugore wanjye ndabimubwira, araza ashaka amakuru yose, yaje no mu rugo arabivuga. Arangije kubivuga ubwo ngubwo ngiye tujye kubonana arambwira ngo ibyawe ngo nibirebire ngo umudugudu ngo umazemo imyaka 10 ngo none ngo nduva ngo ikiza ngo ruko ngo wakwimuka. Ndamubaza se umunyarwanda ntafite uburenganzira bwo kuba ahantu afite uyu bushobozi? Abyumva nanjye bandenganura rwose bakanenganura, ubu nta kintu mfite cyo gukora n'abana banjye nta kintu tuba dufite cyo kurya, ariko ugasanga wabwira n'uwo muyobozi akavuga ngo ukiza ngo nuko wakwimuka. Ariho n'abantu bose bamuzi aribyo byaba aribyo byiza, n'uwo nguwo yazaza nawe akahagusanga. Ubwo nasabaga nanjye uburenganzira bwo kugira ngo nanjye bamburanire nanjye bamfashe n'uwo mugabo azaze, nimba ashaka ko tudevorusa tuzabikore, ariko nanjye ngenere nk'indezo narereshije abana mba ngenyine. Nicyo ngicyo nasabaga. Njyewe mbifata nk'ihohoterwa nkabifata n'akarengane, nk'aho twebwe tuba twarahungabanye abagabo baba baradutaye turera abana twenyine imyaka 10 irashize mbarera ngenyine, ariko nakwegera nk'umuyobozi w'umudugudu mvuga ngo yanamfasha n'ijye abana batsinze mbura bwishyu, aravuga ati iby'abagore batawe n'abagabo njyewe ntago mbishinzwe. Ariko natangajwe n'uko ejo bundi ambwira ngo wowe ngo ibyawe ngo nibirebire ngo ibyawe ngo nta gahunda ngo bifite ngo ahubwo ngo nuko ngo wakwimuka muri uyu mudugudu ngo kuwumaze imigihe kirekire. Akaravuga ati ndabona n'icyiciro ejo bundi nitugitanga nta cyiciro uzahabwa muri uyu mudugudu, kubera icyo ntagomba guhabwa icyiciro kandi ndi umunyarwanda kandi naragumye mu mudugudu ndimo. Ubutabera ndagusaba ko nanjye bandengamura rwose. Icyifuzo cyanjye ni uko nanjye uwo mugabo yazaza tukagora divorce, nanjye rwose ntago nakwihambira ku muntu utanshaka, ariko akagira icyo nanjye avuga ngenera kuko nanjye nareze abana iyo myaka 10 yarantaye yaragiye. Ibyo ngibyo nabibwiwe na mudugudu ndangijwe mbibwirwa n'umuhungu witwa David Byiringiro, mpamagarwa n'iyindi telefone irambwira ngo niyo kwa muganga, ubwo nyine twagira ngo duhe ngo amakuru yuko ngo tunakumenyeshe yuko ngo ugiye kuzakura divorce ngo ugatandukana ngo n'umugabo wawe. Mbifata nyine nk'akarengane kuko uwo mudugudu yagombye kuzana n'izo mpapuro za consignation nda zivuye mu karere no ku murenge, icyo kibazo bakakimenyesha n'umuyobozi w'isibo nanjye akaza akakingezaho
noneho nkabyumva nyine ubu nta mutekano nanjye mfite kuko ndi kugenda mu muhanda nkumva yuko yenda bashobora kuba barananguze nkagenda nikanga kuko umudugudu kukubwira ngo uzimuke ndimuka se ngiye kandi ahantu mamaze imyaka icumi kandi nkodesha nakagombye kuguma ahantu ntuye noneho nibyo ngibyo byose byazaba bikazaba ariko mpatuye Ku murongo wa telefone kwagejeje kuvugana na Juste kugira tumenye iby'iki kibazo byimbitse neza ikimutera kuba yatoteza uyu muturage amukura mu mudugudu byadukundira ibi byadutega uruvugisha umunyamabanga ashingwa bikorwa mu murenge wa Kinyinya atangariza BTN TV ko uwo muturage atagakwiye kuba hutazwa gutyo ari uko yagera ku biro by'umurenge wa Kinyinya bakamufasha bakamukemurira ikibazo akongera akagira umutekano azaze kundebeje ku biro nkurikirana ikibazo Ni inkuru ya Jeremy Iradukunda mu ijwi rya Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda ikigali Nabahoze bakorera mu isoko rya Kabarondo ryaje kwimurirwa Rusera rivanwe muri santere y'ubucuruzi ya Kabarondo aho ryagabanyijwemo ibice bibiri ibiribwa ukwabyo ndetse n'imyambaro kwayo bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'abajura dore ko bakorera hanze mu gihe mbere aho bakoreraga hari hubakiye ibikarushaho kubungabunga umutekano wabo bagasaba ubuyobozi ko bwakongera inzego z'umutekano muri isoko ngo dore ko wibye agafatwa ntacyo bamukoraho benshi ni ingeso ariko urabona hari abagabo baba barabigize nk'umwuga badashaka gukora arabyuka bangiye mu isoko nta muzigo ntacyo ngiyongiye ndashikora mu mifuka gusa kandi ntago arataha ubusa urumva ibyo nukuba niba buza ngiye gukora ndatahani umuzigo ntagura amafaranga bamukubita tukoshura kunyambura kagira umuntu gukurikiranira ajya kono kwa nubonye murimo mubakoraga agabarese ashaka bene wakabatwiranye ku kanya byihuse cyakintu cyawe bitewe ukuzwe gahita ukibona nitsinda kigihe igihe cyabaye none barafunga ariko ntibyashoboka n'ubarukuntu ziyafite mu mufuka abantu bakubona abajura akenshi ufite amafaranga basa nkuko babakubonye Iyo bamaze kuko no kufite amafaranga barakugendaho iherezo y'amafaranga kwajya gushiduka bayakuyemo umufuka ntumenye n'igihe bayajyaniye nanjye ngiye kubesha pe abantu bashinzwe umutekano nko muri iri soko navuga ngo nahita ngenda kugana ngo bambaye inifomu nk'iyi nk'uko tubona polisi ngo naba ngiye kubesha hano iyo ari isoko ryiza ryateranye ku wa mbere cyakwa kane urabona aya masoko twabagiyeciwemo ibice bibiri ariko ni ukuvuga ngo iri soko barihuje abari abantu nawe ubwawe wibaza ati si ubundi ku buryo utavuga ngo urareba umuntu wawe ngo umubone niyo yaba akurishyitse iki kibazo cy'ubujura bukabije muri isoko kandi cyemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarondo Kagabo Jean Paul avuga ko bari gushyiraho gahunda zitandukanye zo guhangana n'iki kibazo akemeza ko mu gihe gito kizaba cyakemutse abajura byo ntago navuga ngo babuze babura mu isoko nyine isoko rimwe na benshi hari uzaje mu isoko aruhaha ariko n'uzajijesha ari umujura gusa twashyizeho gahunda tugera gahunda cyane ku mugoroba niho bakunda kuboneka ariko no kumanywa tuba turi umujura no upfa kwita umumenya ariko dushyiraho n'abakurikirana bangurira n'umujura ngira ngo akenshi tumaze iminsi tunabafata wenda n'imbaraga baduhera n'ubuhamya abo dukeka ari abajura hari abo dukeka ari abajura bagenda ukicara ariko ukabwaniriza niyo tukajyana ko tukareka kubagorora ariko n'abafashwe nabo bagatwarwa ariko se navuga ko abajura bahura mu isoko n'amasoko yose kereka yandi afunga yubakiye ariko isoko nka ririya rizamo ibintu bitandukanye ntabwo abajura baburamo ariko umunsi ku munsi turafatanya kandi twabona ama operasiyo cyane cyane ku mugoroba usibye iki kibazo cy'ubujura muri iri soko kandi abarikoresha bugarijwe n'ibindi bibazo bitandukanye bijyanye no gukorera hanze ngo gusa ibi bikaba ntacyo bibatwaye mu gihe baba bakemuriwe iki kibazo dore ko basezeranyijwe ko bazajya mu isoko rishya riri kubakwa mu gihe cya vuba Frigence Mubashankwaya mu ntara y'Iburasirazuba akarere ka Kayonza ku bwa BTN TV